Reka mbasuze mbaye ikaze nizera ko mukomeje kugenda mugira ibihe byiza cyane, mukomeje kugenda mugubwa neza aho muri hose hagiye hatandukanye. Ekipe ya APR Football Club nyuma mwumvisha amakuru menshi y'abakinnyi bamwe bana bamwe bari kugenda basohoka muri ekipe, bavuga ko batazongera amasezerano kugeza kuri aka kanya iyi nshuro. Kanda subscribe ujya muri comment utwandikire utubwire ukuntu wumva inkuru zacu tugenda tukugezaho umunsi kundi. Na undi bamwita Burege ya Prince kabisa, umusore wakiniraga ekipe APR Football Club yaramazemo imyaka 7. Murumva ko uyu Burege ya Prince yaramaze igihe kinini muri ekipe ya APR Football Club. Maginga ya Burege ya Prince amaze kubatangaza ko atazongera amasezerano cyangwa se atazakomezanya n'iyi ekipe ya APR Football Club. Ati njyewe nyeneye indi ekipe nshobora kujyamo nkagira byinshi ngenda ngeraho. Murabizi ko uyu Prince cyangwa se atagenda abona umwanya uhagije muri ekipe ya APR Football Club. Nawe agira ati njyewe Buregeya sinshobora kuba naguma muri ekipe ya APR Football Club, narimazemo imyaka myinshi igera muri 7, ngiye kuba nashakira ahandi muri indi ekipe, ubundi ndebe ko nakongera nkabona umwanya wanjye uhoramo, ubundi ibintu bikaza kuba bigenda neza cyane. Murabizi ko ekipe ya APR Football Club Ombolenga Fitina kwitonda Alebaka bamwita Ishimwe Christian, abo bose ni abasore ekipe APR Football Club. Maginga y'abantu benshi batazi ko bazajya muri ekipe APR Football Club, ariko uwitwa Ombolenga Fitina yamaze kuba byitangariza ko APR Football Club yamubwiye ko batazakomezanya. Ombolenga Fitina rero akaba ari gushaka indi ekipe yakinira hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Kugeza muri aka kanya makuru hari nuko hari ekipe imushaka yo hanze y'u Rwanda, mu gihe ekipe zamushaka azajyayo. Mu gihe ekipe bitazakomezanya kunda uyu Ombolenga Fitina nk'uko abantu bari kugenda babitangaza agomba kuba yajya muri ekipe ya Rayon Sports, ubundi ibintu bikagenda neza cyane.